noneho ibintu bikomeje kuba umwangaro ari nako binaba umwanda muri rusange bikomeza bigenda byangirika, aho uyu munyamakuru ngo ni Emmy Nyawe yaje kubomora akasamutwe agahindanya akanduza igisamagwe The Ben Tiger B, aho yagize ati kare kose aho Bwiza yakoreye indirimbo akorana amakorabo na Bruce Melody n'ibindi bigoma byose yagiye akora, ngo ntago yigeze akora ubucucu, ubuswa, umwanda n'ubugoryi bwo gukorana indirimbo na The Ben yagera ku rubuga bagahita bayihanagura. Iyi ndirimbo rero yaje kuri Koroziba n'akasamutwe ngo kubera ko bayihanaguye, ngo kuba yarakoranye na The Ben ngo niryo kosa yakoze rimwe rikomeye mu buzima, ngo yakoze ubucucu, yakoze ubugoryi. Uyu munyamakuru ngo ni Emmy Nyawe bamumanutse baramuhindanya baramutuka baramutokoza. Muri comment ibintu byakomeje kuba kasamutwe biba ibindi, aho n'uyu munyamakuru cyangwa se uyu mugabo w'inda benshi bakunze kwita Gasuku, ntumbaze Gasuku ni ibiki. Gasuku nawe yaje afata iya mbere ahindanya Emmy, aramubwira ati yewe Emmy we, mu bintu ukora nta bunyamwuga ntaki, mbega byaje kuba kamaramaza biragorana. Indirimbo ya The Ben na Bwiza ikomeje kuri Koroza kuri no mihanda, ngo kubera ko yaba yarasibwe nyuma yo gukorana na The Ben, ngo ubwo urumva The Ben akora ibishishwa cyangwa arashishura. Nyamuneka sinjye ubivuze, byavuzwe n'abo bantu nandetse kuko abo babibwiraga cyangwa abantu bagiye babyumva bagiye batokesha barashwishwibiriza. Nta kuntu Tiger B nk'icyamamare tuzi, umuntu ukomeye cyane, yatokozwa abafana be ngo babyemere, dore yuko uyu munyamakuru ngo ni Emmy Nyawe yamugereranyaga na Papa Cyangwe, anavuga yuko Papa Cyangwe ashaka ko yamurusha n'agaciro. Ibintu byangirikiye aho ngaho bihinduka umwanda, abantu babuze ayo bacira n'ayo bamira. So by the way banyarwandakazi, ntabwo ari ibintu byiza, si n'ibintu binakwiriye. Nubwo tuba dusoma inkuru zimeze gutya, ntabwo wafata umuntu witwa, ntabwo umuntu wafata umuntu The Ben ngo umufate umutesha agaciro. Abanyarwanda bakwemere ko The Ben Meddy Melody ni abantu nyine bakomeye cyane bameze neza, ariko ntabwo wamufata ngo umutesha agaciro, umushyire hasi, umusuzugure, abanyarwanda ngo babyemere. Ni nabyo byaje kuvamo izi saga zimeze gutya, ukuntu Emmy Nyawe yagiye agakora ikiganiro akitereka, akava imuzi n'imuzingo akamanuka, ndetse akanasuzugura The Ben, akaba yamwise amazina amwe namwe gusubiramo biteye isoni, kuko abantu ndakeka abanyamakuru bamwe namwe ntago bari kureba cyangwa ngo basubize amaso inyuma barebe ni ibiki fata ku mavuta yazize, ni harassment nk'iyo ngiyo. So Emmy Nyawe ndakeka Gasuku yamurabuye, niba atari umuntu wumva nyine ubwo nuko. Icyo navuga ni iki, nyamuneka ni nabyo ejo bundi Scovia yabigishaga, nti nyamuneka mukora iby'umwuga. Nkatwe rero tuba tudakora iby'umwuga twikorera komedi urwenya, twe turaza tukanyura mu bintu abandi bavuze, tukadushyiramo utuntu dushya two gutwika, ariko tudaharasinze byatari. Natwe tuvuga ibyo bariya bavuze, bariya niba baharasinze tubisubiramo kubera ko nibo baharasinze, icyatwe ntabwo kitubarwaho. So Emmy Nyawe rero yisubireho, bamurabuye. Ubwo niba tumvishije